nongeye kubaha ikaze kandi abasuhuje cyane inshuti zacu mukurikira kuri Oasis Official Rwanda. Nejejwe no kongera kugaruka mbaganiriza ku kiganiro mwakunze cyane. Hari n'ibyo mwasabye kongera gusubiramo cyangwa se kubisobanura neza kurushaho. Ikiganiro kijyanye n'uko umuntu yitwara iyo yagiye mu rukiko. Mwaragikunze, mwarabinyeretse, mwambwiye ko hari ibindi nakongera nkababwiraho ari byo ngiye kubabwiraho aka kanya kugira ngo umuntu arusheho kwitwara neza cyangwa se kwitwara uko bikwiye igihe agiye mu rukiko. Uyu munsi ndababwira rero ku bijyanye n'igihe none ufite urubanza. Mu rubanza witwara gute mu rubanza? Igihe ufite urubanza ni gute wakwitwara, ndetse ukitwara hafi nko kwitwara nk'umunyamategeko. Abanyamategeko bafite uko bitwara, n'ubwo utari umunyamategeko ariko ushobora kwitwara neza nk'umunyamategeko kandi mu rubanza rwawe bikagenda neza. Kuba umunyamategeko mu rukiko ntabwo ari ugutsinda urubanza gusa, ahubwo kuba umunyamategeko mu rukiko cyangwa kwitwara nk'umunyamategeko mu rukiko ni ukwitwara nyine uburyo buboneye bukwiriye urukiko cyangwa se bukwiriye umuntu mu rukiko. Reka rero mbaganirire. Ubushize twavugaga uko witwara, kuba wambaye neza, byarumvikanye. Kuba ugeze mu rukiko ukaba wagira icyubahiro cy'urukiko, ugatuza, mbese ukamenya ko ugeze ahantu hatandukanye n'aho wari uvuye, ukagerageza kwitwara neza uko bikwiye, ariko harimo nyine no gutuza no kugira icyubahiro mu rukiko. Igihe rero uhamagawe ugezweho nk'umuburanyi, uhamagara amazina yawe, umucamanza ugahamagara amazina yawe, ugatambuka ukagera aho uhagarara, ahitwa kuri bar. Aho uhagarara rero uhahurira n'umuburana ndetse n'ababunganira, mwese mugahagarara imbere y'umucamanza, hanyuma akababwira mu ncamake uko ikirego giteye, noneho agasaba utanga ikirego cyangwa watanze ikirego kugira icyo avuga ku kirego cye. Akakivuga, akavuga ibyo arega, agatanga ibimenyetso, niba yunganirwa akunganirwa n'umunyamategeko we. Hanyuma bose bamara kuvuga, niba umucamanza nta kintu amubaza, asaba n'uwiregura kugira icyo avuga ku byo bamurega, nawe akabivuga. Bibutse ko iyo uvugira imbere y'urukiko cyangwa imbere y'umucamanza, uba uvugana n'umucamanza, ntabwo uvuga ureba uwo muri kuburana, cyangwa ngo uvuge ushaka kwataka uwo muri kuburana. Nk'uko mujya mubibona rimwe na rimwe abantu baburana bashaka guterana amagambo, birabujijwe guterana amagambo no muburana, kuko iyo uburana uba uburana imbere y'urukiko, uhabwa ijambo n'umucamanza, ubabwira urukiko, ntabwo ububwira uwo muburana cyangwa umutungo intoki ukoresha ibimenyetso ngo wowe urabona. Birabujijwe. Iyo wiregura cyangwa se utanga ikirego cyawe, ukibwira urukiko, ukibwira umucamanza, kandi ukamubwira amagambo yumvikana, mu ijwi ryumvikana ndetse ririmo icyubahiro. Igihe cyose uhawe ijambo ukavuga uti nyakubahwa perezida w'urukiko, nyakubahwa perezida w'iburanisha, honorable juge, mu cyubahiro cye, ukabona gukomeza. Kuvuga ngo rero iyo ushoboye gusubiza neza ibyo ubazwa, kuko uba ugomba no gusubiza gusa ku byo wabajijwe n'umucamanza, icyo gihe nibwo wizeye ko ibyo uri kuvuga biri kujyana neza n'ibyo ubazwa, bizanamo inkuru zitajyanye n'urubanza, keretse ari izakunganira umucamanza kumva neza ikibazo cyawe. Ikindi ugomba kumenya igice ugezeho, kubera ko iyo mu rukiko baburana bagenda bakurikiranya ibice uko bikurikirana. Ushobora kuvuga mu ncamake, ariko noneho ukavuga no ku cyo twita ishu, ikibazo cyabajwe mu rukiko, ikibazo kibazwaho ako kanya, niki kigiye gusuzumwa. Ikigiye gusuzumwa nicyo ushaka, ukegeranya ibikirego byose, ubundi ukabugora ku murongo, ugatekereza ko rya kindi gusa kigiye gusuzumwa, ugatekereza ku bimenyetso uri bujyanishe n'igisuzumwa. Iyo kirangiye ufata ikindi, kuko umucamanza yongera kubaza ikindi kibazo.
kindi kigiye gusuzumwa. Nanone ukegeranya ibijyanye nacyo, niba ari ibimenyetso, niba ari ibyo uvugaho, ibyo wagiye wandika mu arigima yawe cyangwa se gukurikiranya amagambo, ukamenya gukurikiranya buri gice. Ntufate igice cyari cya mbere ukizana inyuma, ntufate igice kiri inyuma ukizana imbere. Ugomba kugenda wasize ibintu ku murongo, impapuro zawe ku murongo, ibimenyetso ku murongo, ku buryo bigenda bijyana na buri gice umucamanza agezeho aburanisha. Mu rukiko rero ntukagire ubwoba ugeze imbere y'umucamanza, kuko ugomba kumubwira akakumva, ukamenya neza ko yakumvise, ndetse ukamenya neza ko uwandika, umwanditsi w'urukiko arimo yandika ibyo uri kuvuga. Niyo mpamvu ugomba kuvuga ijambo ku rindi, ukamenya neza ko yabyanditse. Iyo uvuze vuba vuba hari ibyo tumva, ugomba kuvuga witonze kandi ukamenya ko ibyo uri kuvuga yabyanditse. Ikindi, nta muntu uvuga mu rukiko adahawe umwanya. Niba hari uri kuvuga ukumva ari ibyo avuzeho, urategereza aza kubirangiza, wenda uzamura akaboko wereka umucamanza ko ukeneye kugira icyo wongera, ariko witonze. Igihe ari buze kubonera ko ari ngombwa, araguha umwanya ugira icyo wongeraho cyangwa se ugira icyo wirugura ku cyo bari kukorera. Muri rusange, nk'uko twagiye tubivuga, mu rukiko ni ahantu h'icyubahiro cyane, ku buryo nyine umuntu ageramo agasaba kwitonda no kugira uko yitwara. Ibyo bishobora no kugufasha gutsinda urubanza, kuko wagiye witwara uko bikwiriye, wagiye ukurikirana ibintu uko bikurikirana, n'ubyandika arabyumva, umwanditsi w'urukiko n'umucamanza ashobora kubyumva. Ikindi ni uko iyo uvuga cyangwa se ibyo urega cyangwa se ibisobanuro utanga, ugomba kugerageza gushaka itegeko rijyanye naryo. Ushobora kuba utazi ingingo zose, ariko nibura ukavuga itegeko rijyanye nabyo, ariko nta n'icyo bitwaye kumenya ingingo, kuko iyo wamaze kumenya ikibazo ushobora no kujya gushakisha ukavuga ngo iri tegeko ingingo iyi n'iyi ishyigikira ibi ngibi bivuze. Icyo gihe umucamanza ashobora kuba yarayizi, kuko ntabwo aba azi amategeko yose mu mutwe, ariko nibura bishobora gutuma bimuyobora akajya kuyireba ya ngingo akayibuza n'ibyo uvuze, ko ugasanga birahura. Ni byinshi rero umuntu akora ageze cyangwa ari mu rukiko, ariko iby'ingenzi ni ibyo ngibyo byo kuba wongeyeho ibyo twababwiye mu bihe byashize, ariko mu gihe uri kuburana uko witwara, ugomba kuba witwaye mu buryo bwubaha buri wese nko muri kumwe, aho umushinjacyaha, aho umwavoka cyangwa se uwo muburana. Ntugomba na rimwe kugaragaza amarangamutima yo gushaka kurakarira uwo muri kuburana imbere y'urukiko, cyangwa gukora ibimenyetso bishaka kugaragaza ko utishimiye ibyo muri kuburana, ko utishimiye uwo muri kuburana. Ibyo nabyo byemewe mu rukiko. Igihe cyose umenye ko uri kubwira urukiko, ntabwo ubwira uwo muri kuburana. Abantu benshi barabikora, ariko si nabyo bituma koko ikintu cyawe cyumvikana, ahubwo bikugaragaza nk'umuntu udashobotse imbere y'urukiko, ndetse no kumvikana kwawe bikaba byagorana. Ni ibyo rero nagira ngo nongereho ku byo twagiye tuvuga. Nzabazana n'ibindi bijyanye n'uko umuntu yitwara, ariko ngira ngo ku inshuro twavugaga uko umuntu yitwara ari kuburana. Umuntu yitwara ari kuburana birunganira neza uko umuntu yitwara nyine agiye kubategura kujya mu rukiko, ariko niba ugezemo uri imbere y'umucamanza witwara ute. Nibyo twavugaga rero. Ndizera ko mwabyumvise, kandi bizabafasha mu gihe mugiye mu nkiko cyangwa imbere y'urukiko, bizanatuma mutsinda imanza. Kwigirira icyizere, kumva ibyo uvuga urabizi neza, kuko si byiza kuvuga ikintu utazi neza, si byiza kuvuga ikintu udafitiye gihamya ngo kivuge imbere y'urukiko. Ugomba kuvuga ikintu wizeye neza ko ari cyo, ukagikora imbere y'urukiko. Icyo utizeye neza rero ntugomba no kukivuga, kuko gishobora no kuguteza ibindi bibazo. Ndabashimiye cyane, mugiye mukomeza mukurikire ibiganiro byacu kuri uyu murongo twabahitiyemo wo kubafasha kuzamura imyumvire, kuzamura imitekerereze, no kumenya amategeko amwe n'amwe aba akenewe mu buzima bwa buri munsi. Ndabashimiye cyane, nawe utaha.